Ninja b'imbere aho ngaho, ngiye nkubwire kandi we kumanya ufite ubwenge buzima, udafite umutima yewe kimwe wagishuye. MMEs. Mushenzi, ikigoryi gusa kigenda kigana ntubonaga imodoka n'umwe amafaranga baratubonye, tuba twarayabonye tuvunitse sha. Niko wakigoryi bimeze bite sha? Ako kandi ubundi ubona wuzuye we muri wowe, ubona umutima wawe wumva ukeye cyangwa urwo rutwajyanisha sha? Shabura ndabyanga. Imodoka uragiye zose nazirebeye, nta n'imwe wigeze ukuwozamo. Niyo njemo numvaga wayogeje, niba wayanaguye ako inzoga narayemo, ariko ndaza kuzireka. N'umurwayi wa mbere mbaye njye kumukorera ngo nintahe. Ako umva sha, ngwino hano, ngwino hano iwanjye, ibindi byose turaza kubivugana ari uko wageze hano iwanjye. Oya, nta n'ibindi, tebuka mushenzi, kirambabaje. MMEs. Rwose. Ninja b'imbere aho ngaho. Uri kunyuka inabi, bimeze bite? Nk'uko inabi kugira ngo ubifashe iki? Reba uranze uranyambuye neza neza. Aka kanakomera, ntabwo wambaye. Basi wambaye nka bibiri byibura nkajya kwifatira ka cyahera ko nuko mu nda biri kwanga amazi. Kaburabura gahambirwa urambaza Akari, amafaranga ntabwo neza ko uteye kuriya, ntabwo neza ko uteye kuriya. Neye ute bivuge. Ese ubwo urabona umeze neza nk'umuntu urumva ukeye ku mutima wawe? Mbaye iki? Ndakubwiye ngo Ese mbaye bibiri iki? byanjye bimeze bite? Yaya uzajya kwishyura umucanga. Ako ubwo urabizi gahunda nzagufatira. Hano harasike. Mwihorere. Hano harasike. Ese wambabariye kuko ukanyihera? Ndi kukubwira basi mpa nk'igihumbi. Basi mpa 500. Gatana nibwo kujya kuri wese nabwo ngo nta faranga ngufitiye. Gukorana n'abantu nk'aba. Gakora inzoka mu Gukorana nyuka n'abantu yihambira. nk'aba ngaba man, kamubwire. Hano harasike. Kamubwire. Dore ngiye nkubwire kandi we kumanya banze nagukuriza amabye ya so. Ndakubwiye ngo n'undi munsi nujya unandeba ujye unatinya we igikoko, urabyumva? Njye nta faranga ngufitiye, nta nayo nzaguha, nta nayo uzabona n'ikindi gihe ujya aho ujya ejo ntukajya uhari toka mushenzi. MMEs. Urabyumva jewe? Manuka, Ahita hagarara. nguturitsa mwana. Ibindi byose tubivugane. We, tumye nabonetse nyeca. Hagarara hariya. Shabura ndabyanga. Reka amagare, ariko ngwino hano tubivuganeho bya bindi nyine tube tubivugane. Aracitse Tumye se? nabonetse nyeca. Ni pirate ufite iyi pirate, ntabwo ufite China. We ngwino tuvugane. Ngwino twagishyira amagare. Umushenzi, umuntu muzima ufite ubwenge buzima udafite umutima. Imodoka urazoza, wamara kuzoza ugahita uziga umukungugu, ukagira umuntu avuye mu Bugesera i Nyamata. Ufite ubwenge buzima wowe? Ariko njye reka nkubwire, tutarenze no kuvuga ibintu byinshi, tujye kuganira. Bampamagaye ngo ngwino nyogereze imodoka. Njye ntabwo ndi kuganira nawe. Twumvikane. Nakubwiye ngo ntabwo ndi kuganira nawe. Kurukwa bamaye amazi, bamaye omo. Hanyuma muri icyo None ngicyo wambwira ngo nze nkogereze imodoka n'amazi ufite na robine ufite, wibwira yuko ndi buyogeshe iki? Hanyuma rero nanjye ndakubaza ngo ntumbeshye ngo wogeje imodoka, nanjye nirariye mu nzoga. Ubizi wakigura madamu, ubizi yuko nagiye mu kabari nkamuca inyuma, namara kumuca inyuma njye nkahita nza direct, nkahita mfata imodoka niruka kugira ngo utaza kugenda bite ataza kumva. Wakigura wowe, imodoka irinda igeraho umukungugu igeze hariya, warasaze. Gacika umuntu agahambirwa utuntu uca inyuma umugore, uzi ko unaca inyuma umugore. Nyagucika umuntu, nyagucika amazuru, nyakubanza akabuno muri wese wamabyi we, urarinda uze ntayo magambo waramunshakiye wangegera. Kirirwa umesa ubugere wambaye ikariso yo kubukwe, uranyita igicucu, urangagurira agacucu gacu mu kanwa gacura mu bwonko. Kanyara mu isoko wangegera. Gasokoza amenyo. Igicucu gusa, kumenya uko umuntu muzima ufite ubwenge kanyokora buzima. Agashyimbo kazimura ubuzima bwo kwasohoka. Ku mafaranga yanjye. Gahambirwa Ku n'imiti. mafaranga yanjye. Amafaranga se wayambikije sa nayo, ahubwo urayanje bitarenze kumvikane bose, kigoryi. Nyuma yo kuba wankoreye amakuru. Umva nanjye nkubwire kigoryi, mbere yo kugira ngo nyambure. Jewe ndi ikigoryi, njye ndi ikigoryi. Wakoresheje Mushenzi. Ikigoryi. Ahantu uri kubera ingegera ukanabera iki? Kagegерwa n'iminsi, ariko gacucumira inda ku kiko gahambirwa. Rureba uyu munsi. Bose njye noneho kamubwire. Oya, ahubwo kugira ngo bize kukorohera, sibyo, amafaranga wari undimo bitarenze ejo ndayashaka, nubyanga n'umugore wawe ndayirekitira nawe ndahita mutsinda, nta bindi turi Gatsindwa buze n'iminsi kuvuga. Gatsindwa mu mpeshyi, umugore wanjye uramutse umukuzo neza. Rero Ngenda kubwira satani ni ibiremwa Indabyo by'Imana. indabyo irimo igira gutya za soni. Njyewe kabona. Ku mugore wanjye. Umva nkubwire. Njyewe ku mugore wanjye. Aha hantu uzi uko Agahinda handitse? karangije ku mugore Aha wanjye. uzi uko handitse se? Izo nzoga wirirwa unywa uyu munsi ndajya Urakaganza agahambirwa umugore wanjye. Nyakuraza kubona mu idirishya we, imvura nkubwire n'ikindi. Unyura aha ngaha wiburungushu. Naho njye Inzira noneho yakuzanye wayibonye. Ubu none reka ngukurira agahukunye nkubwire bose. Nakoroheye kamaze neza. Njyewe nakubeshye mu buzima bwose, wifata ukikora. Njyewe ku bintu bijyanye n'umugore wanjye ndakubita nkavuna, ikindi kandi. Hanyuma se uri aho ngaho uzi ko ntagize? Nagize da, nubwo ari kabiri, ariko naragize, ariko ibyo nta n'ikintu binatwaye, ariko nabonye ni icya Nyiragatare nta kibereyemo. Apu anemba cya Nyagatare nawe ndabimenye, n'umugore wawe ntakibamo. Urabona atari satani. None ugiye gucinya muri kumwe. Ndebera noneho ndagapfa iki gihe. Wagira ngo ni inzoka iri turuzi umunani. Oya, aho ngaho niho ngira ngo nkumenyeshe yuko rero ubu rero wumvaga rero impamvu umugore wanjye. Uba waje iwanjye. Nagira ngo umenyeshe muri aka kanya wamaze kugira iki? Kwandura sida. Ibyo ngibyo niyo mpamvu Urabona atari gituma satani. ugira iki? Ndebera noneho ndagapfa iki gihe. Yanduye sida, ibyo ngibyo ubimenye. Ubu ni ukuvuga ngo wowe wamaze gupfa, wararangiye. Yewe. Yesu, kandi ubu byibuka ko umugore mumaze umwaka nawe mutagira iki? Mudahuza. Niyo mpamvu ngira ngo nkumenyeshe ko ubwo wanduye sida. Ubwo rero wumvaga waranciye inyuma umugore wanjye, oya, uba ari sida, uba ari sida, byihangane. Hanyuma rero mushenzi, genda, imodoka nanazitanze zigiye kujya zozwa n'undi muntu, ngira ngo hano Inde? nta modoka ntihari. Bose urantunga, none ugize kungenderiza umugore sida arayinyandura. Nakubwiye ngo njye nta sida ndwaye, kandi n'umugore wawe ntayo arwaye, kuko urabyibuka ko mumaranye umwaka mutaryamana. Rero ntabwo ngo nigeze ngaha uvuge ngo ni ikigore cy'ikimabuja. Iyo sida rero nikugumemo, ikomeze iguhe nyoko kumanira. Njye nta n'ikindi kintu navugana, mushenzi, bunze akabuno mbone uko manya utwo tuguru twawe tumeze nk'udukomane. Njye none simvanga bose, none nushaka kugira uti nutama akazi k'ubuzamu, urama akazi ko koza izo modoka zidahari mu nzozi. None simvanga, umva njye nkubwire noneho bose, njye nakubwiye ngo ntabwo nongera kuvanga utambaye akazi k'ubuzamu cyangwa ibintu uzi byose naho mva nabirahiye. Nakubwiye ngo ukomanye utwo tuguru twawe mbone uri kurengura hariya, wabona araparikingi iyi modoka yari iri, mbone uri gusobanya utwo tuguru twawe wiburungusha urugendo. Nakubwiye Ibyo ngo rero- naho njya. Ndabyanga. Okay. Noneho Noneho rero naho njya. Ubwo nyuma yo kuba wanduye sida n'ibindi byose, ubwo urumva ari icyo ngicyo kiguhagije. Kabone rero ka vérité, nibanze gukora wongera ugenda, ndetse noneho ngo hamagara abashinzwe umutekano, ibyo tuvuga byose. Hamagara tubirangize, ugire kunyambura, genda nawe. Nibyo biri buze, wumvise? Oshi. Njye nakubwiye ngo biragukora, nyuma yo kwandura sida uraje wabona n'ibindi. N'ubundi urime, ntabwo mva hano. Musenyi. Ntabwo mva ayiwe kimwe. Wagishuye. Urabona atari satani? Ariko nturebe sha, ababosi Ndebera biwe. noneho ndagapfa Ntacyo iki umugore gihe. wanjye. Wagira ngo nizo Aro! kwikumira iki? Tutagiye mu bindi ngo twarashakanye, naragukoye, inka zose nagutanzeho uzisubize iwanyu. Iyo sida wanyanduje ugende uyanduze n'iwanyu. Nshaka kurwara ariko ndakubwiye ngo nta byavuga ngo chéri gashirira amenyo. Ndakwiyamye, n'undi munsi nsange wahukanye. Sawa, baranyanduje kuri.